twakoze ibishoboka byose nta kiri twarenzaho igihe tuzagira abafana dukina n'abafana bitwa ko ari ba arbitre we naratwe tugira ba arbitre babafana hari giye tuzatsinda muri ya condition iri arbitrage yo gukasa umuntu ba ibintu biraho ngaho ntacyo batakoze kuko ngira ngo babonye ko inshuro nyinshi nagenda n'abakaruma mbabwirani nko muri mita ndabwirani mwebwe ni mwikarume dukine ariko arbitre ubwo buriya Celeste ubwo byakoze ubundi Celeste rekababwira afite ikibazo yigeze kuza kuri match yacu twari twakiriye ngo bamwica azahana atashaka kwica avuga ngo muzambona bamuduhinya gatare akora ibyo yakoze mwari muhari uyu munsi banone ariko ubwo gira ngo nta n'icyo nanavuga bakoze ikosa banje kuri sifura umuntu ateramo guca tanta arangije ati ni hariye so what the hell is that seriously ngira ngo federation hari ikintu igomba kureba abantu nk'aba ngaba mu gihe bakiri mu mupira barimo barahemukira umupira muri rusange by the way nago ebe bintu nta nubwo ushaka no kwivugaho byinshi icyo nzi cyo twegwe nitwumva biturambiye tuzafata umwanzuro wacu nago twakomeza kwigaragura mu bintu nk'ibi ngibi nitwumva biturambiye tuzava mu mwanda nta wigeze utwemvita so we cut nago dushobora gutwika amafaranga yacu mu mwanda nk'uyu nguyu period nta nibiti